FAN TV. Alo chouchou. Karame. Duhurire hahandi tujya duhurira. Yego. Ndabona waje, reka tube twicaye hahandi hano tuba twicaye. Byamaze iminsi myinshi ntakubona. Ariko kuri ubu bwo urambuye. None se bite? Ni byiza, amakuru iyo ngiyo se ni meza, ndabona bigenda aho tuba. Ashonje cyane reka. Mbega inzara, mbega inzara we! Ariko uzi yuko hari umuntu ndimwo amafaranga? Umuntu n'indera ko ndi kumukurura mu ifoto. Kidubira ndimo inote ya 2000 sha, narayanshikana n'inzara mfite, ndayimanya n'umugongo, ntabwo ari buncike rwose. Ariko buriya kuki koko abantu bakunda umugayo koko? Naye muhaye ibikarito bye babisohoye, amakariso ye bayasohoye, ariko ngiye kuyanyishyura byabaye sababu, sinzi impamvu. Atagira ngo ni uko ndi kwiganiriza gutya ngenda nivugisha, ataza kumbona akagira ngo nasaze. Ariko se Uretse ko mbona ugenda wivugisha uri mubi? Uri ugenda wivugisha wowe kidubiri, kidubiri, ndashaka yanjye. Ayawe yahera. Ariko ko debe uyibikira? Ariko chéri wawe ibiki? Chéri wawe utishyura, chéri wawe n'umuchéri nyabaye. Oya, ni Inoti amafaranga. ya 2000 namugurisha ibikarito n'amakariso araraho babijugunye, none ntarayanshyura, ndashaka yanjye. Oya, ni ayawe mfite rwose. Ubundi uranzi? Ndakuzi, uri gakoroboyi. Njyewe ndashaka amafaranga yanjye. Oya, ni amafaranga yawe mfite. Njyewe ubundi uranyinisha, uranzi? Ndakuzi. Wanyishyuye amafaranga yanjye. Ni amafaranga yawe mfite ariko. None se ibikarito byawe n'ibikarito babisohoye, wowe wari uri? Ubundi wowe uranyinisha. Oya, none se hari ayo mfite? Ngabana ndabona bafatanye mu mashini ko muri kurwana yanjye kidubiri. Oya, ni amafaranga Mwarwanye yawe cyane. mfite. Musigeho. Sigaho cyituma. Oya, yanyimye amafaranga yanjye amwe namugurije cyagiye harya hirya turi kunywa kuva cyagiye. Ni amafaranga. Ari kubeshya kuva Oya, cyagiye. ntabwo ariyo, ntarayagurishije, arabeshya. Tugiye kumukubita ngukubita urubuye rwo mu Oya mutwe. we, reka. Asigaho cyica umuntu bundi we byane ngo Ariko mani mureke mbayugire akanama kurame mukurame tuzigurishe. Ibikapu byiwe ujye kuyigurisha, dusigare tunamuriye agafata hajyana. Tunajyana. Jya kurega kwa mudugudu. Inkweto zanjye. Mwemerere inkweto zanjye we. Mwemerere inkweto zanjye. Make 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 make, inkweto 1000, 1000, 1000, 1000, rumwe ni 1000, rumwe ni 1000. Abaguzi baza bagura baganira, abaguzi turaguterera agasitari ukemera. Inkweto nangahe? Iyi nkweto nimwe uzafata ibyatsi ukavuguta ukayisigaho nyine hano, ugashaka utuntu twa shikarete ukomekamo hano, ukajya ushaka amabyi y'inka ugashyiramo hano, enda uzi ko ari amase. Reka turebe nyine. Kureba arabanza. Nyine banze mubwire cash ndazifite. Cash ni 2000 ari yesi. Ariko inkweto zirahenze. Nangahe hari? Ni 2000, 1000, 1000, zose ni 2000. Banza uzane. Ushyize aho ngaho. Ego ibifaranga we. Nangaje amafaranga. Ujye kwa mudugudu ahubwo. Mujyane inkweto tujye zanjye. kwinywera, tujye kwinywera. Amafaranga yanjye. Tunywe akantu. Urabona bino bifaranga, twizera yuko ariko uratugurira akantu, kubagurira n'ibyawe. Ariko mani Buri muntu uramuhaho 2000, twebwe tukugiriye inama maze mutekerezeho. Aya manu waba. Mani waba uri kuturira mu mibare. Ndabibaho. Yewe, inkweto zanjye ntabwo nareka kutagenda kwa mudugudu. Oya, barazinsubiza, ni ukuri bari bwazinsubiza. Bimeze bite? Bantwariye inkweto zanjye, bya bisambo bintwariye inkweto zanjye. Icara gatugira, icara neza, icara tuza rwose, tuza, tuza. Ni Tuza. bya bisambo bintwariye inkweto zanjye, bya bindi byo muri karitsiye. Uyu mudugudu koko nzawugira ute? Umuyobozi wo mu mudugudu wacu ngo iki, ngo iki, ngo umudugudu, ngo umudugudu, niko sha nizo telefone gato hano mu rusengero bwawe. Ara sécurité! Ego. Ihute, manuka, gira vuba vuba, ngaha hateye ikibazo. Niko sécurité, dore ukuntu gahunda zimeze: tugiye kuzana n'uyu muntu, hari ibirara ngo bigiye kuza, urumva? Tugiye kubyirukankana, muhite mubizanira hano, ngo byamukubisaga ari kumwe n'umugore wiwe. N'amakuru ujye kubishaka ahubwo Twagiye, mushake. Mana yanjye, ubu nzabigira ne koko uyu mudugudu? Naragoye rwose kubona. Kosha, abantu ni abagome, banjyaniye n'amafaranga yanjye, nguze inkweto banyima n'amafaranga yanjye nari mbahaye ngo bangurire, bangarurire. Mudugu, Ubu nazanye ibibazo. Nkemurire ibyanjye. Banjyaniye amafaranga banza no kungarurira, bampaye inkweto banjyanira Bande se? amafaranga. Kandi Ni bya birara by'ina. Bya birara, none ndapfuye. Ibya mbere biravaho, kabiri hasi ibindi. Ni ukuri kw'Imana, mbwira bigenze Reka mu bite? kanya uraba babona babazanye hano ngo bibye n'ibindi. None se ubaye amafaranga barakugarurira, bigenze bite? Bahaye 5, bagiye gukuraho 2, babanjyane baba baravuze ngo tubabarire, ngo reka twijyanire n'amafaranga yacu, ni ayacu, yabaye ayacu, ntuzane na sababu nyinshi. Mana we! Mwimurire Uyu ibyanjye. mutwe wikoreye ibintu byinshi, ni ukuri kw'Imana baba we. Ubu nzabigira ne? Nyine wugabanye kugira ngo utazajya ujyanira uzana ibintu byinshi mu mutwe. Ubu bya mbere biravaho, nta n'umunota murakiri muri shakari, ibindi goti, ibindi goti. Ko nzabigira ne koko? Mana we, iki ni ikibazo rwose, wagira ngo ni icyorezo cyane, ni ukuri kw'Imana. Uyu mudugudu Uranyemurira ibyanjye. Ni ukubikemura. Ah, Tugenda njye kukwereka bya bisambo bintwariye inkweto zawe. Umuhayeho 3. Dore n'ingabo zabo, dore. Tugende, tugende, nta bintu. Tugende, Byinshi. Ni bande? Tugende. Muze tugende. Oya mudugudu, oya mudugudu, nseme hano umuntu ugiye kunjyana irondo kinini. Twagiye. Niyo bagiye ko badufatiye aha ngaha noneho. Tugende, mumanuke, mumanuke mwese. Turabigirane rwose. Dore n'ingabo muyobo. Mwicare hasi, mwicare hasi rwose. Ariko sa mbabazi, muzi ko ibibazo byanyu bijya kuzampuna agakanda cy'ababa we. Ndara nicaye ibitotsi, ariko mbabazi Rwose. Irondo, icara hariya nawe. Mbabazi, bimeze bitamubwira ko uyu muntu mwajya mumusanga ari kumwe n'umugore we biri kuryoshya, muranga muragenda mumukuramo inkweto. Mumbwire uburyo byagenze. Yaraje aguriza aguza agakoroboyi 2000, nari mpari. Ariko sha mbabazi, muzane amafaranga mwese hano. Ubuse? Muzane ayo mafaranga, muzane amafaranga, muzane amafaranga, mugire vuba. Sana hano. Yewe, 3 byanjye. Sana, mpamagare. Mpamagare sha. Mpamagare, ndaje gato, ndaje gato. Ndakize, sibwo umudugudu unyuze yakuzahe icyaka cyari kizi. Umuhogo warafatanye we. Uratanyereka kuri wanjye yari yarambukije, none nanjye ku mudugudu bamenye 5. Byose twagiye. Mumbwire, harya ngo wowe ngo bagutwariye inkweto? Dore bazitwaye, nambaye ibirenge. Njye nari mpari rwose. OK, mbabazi, muceceke akantu gato. Amafoto ari hehe mwebwe? Amafoto ari he? Abagabo! Abagabo barahari ngabo. Abagabo ni bangahe? Ni babiri. Babiri. Bayagujije nde? Njye bayagujije. Niwe bayagujije. Ariko sa ntabwo ari mwebwe mwambuye uyu muntu? Yarayaduhaye ngo tumugarurire. Njye namwatse amafaranga make cyane. Make cyane. Ariko njye Iby'amafaranga tubireke. ndabyemera. Iby'amafaranga tubireke. Kuba kuvuga ngo tubireke, ubu wasanga wayatsinze. Iby'amafaranga mu bitanyavugaga mu bikuye by'amafaranga atande twagiye. Ahubwo mwa bagabo mwe rero, ntose mbabaza, ubwo byagenze utamwa yamuhaye amafaranga, byari by'igihe? Bari bagiye gusohora ibikariso bye. Ibikarito n'ibikariso byaboze Do Byagaze. Ku karubanda, iyi ni ikarito, iki ni igikarito, barabisohoye kandi yariyemeraga. Wa mugabo we, amakuru numva niyo ra. Oya, barimo barabeshya, ntabwo ariyo. Kuri YouTube ntabwo byaciyeho, barabeshya rwose. Ceceka, ceceka. Aba ni abatekamitwe, barabeshya. Ceceka aho ngaho. Ko numvise bavuga ngo bya bikarito wararagaho byabuze, na bya bikariso ngo bimaze imyaka magana, ngo wirirwe unyaraho, dore ko n'ahantu hose ugiye utajya wiyubaha uhanyarabye. Ni mwebwe mwamugurije, si mwebwe rwose? Icyo kibazo cyakemuka. Wa mugabo we, tugende, tugende isambu. Amafaranga yanjye nigendere. Amafaranga yawe? Amafaranga uzabona. Wowe ikibazo cyawe turakigarukaho mu kanya, wowe uba witonze. Tugende. Tujyane. Faten TV.